Nara, Reka reka. Uyanze. Yewe mvira. Genda. Oya, Dore da. urukweto. Eh! Dore urwo busogisi. Ayi Mariya we. Dore abakwe we. Reba ibyo bipataro. Oya, da. Dore uburineti noneho. Ayi, Yesu. zamana. Oya. Genda Oya, genda oya. genda. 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 Umukobwa wawe twatanye mu mitwe imbere zicyanamwa. Ariko iyo mitwe imeze ute? Ingwano. Dore ubwo bukweto, dore ubwo busogisi, dore ukuntu yambaye, wagira ndi Ayi Mariya we, oya kandi oya da. Genda genda mvira n'uvuga genda. Genda cyangwa se Kandi twarakundanye. Reka dara. imbere. Genda kira vuba. Ayi, we. Nkwereke. Genda n'ubukweto bubi. N'urukundebera abo bakwe bazima. Kabura kutaza abakwe bafite imodoka, bafite iki? Nibarangiza bazane eh? Ubukweto burahengamye, ubupataro buracitse, uburineti ndi wareba. Reka reka ndaba ko bazima barimo. Na mno mfite imitoma mishasha nshasha gusa. Ubwire bwa mbere mbo sheri, I will cutting your head. Izi ngano neza ndahaworenze izi mburekege. Aha turashize noneho. Zino ngano ndaworenze izi murekege, izi ndahobozaga ziragize da sa isungura ndayihekuye babyeyi bambyaye. Eyiwe, ayi Mariya we, ubu ni hejuru y'umukobwa ntacyo nibatware. Ibintu buno byarakomeye, uzi ko iyo nguka ariyo nari mfite kuzana nako gasungura. Reka reka. Ayi Mana. Zidari ingwano nzima, wegenda ujye kuzana ingwano nzima. Oya oya da. Niko bimeze. Oya oya mwa nukuri ndihekuye da. Reka reka. Ngirira da, ariko reka nguhereze n'igikoroto basi, n'igikoroto. Eh, n'igikoroto. Eh, ariko Mu buzima uzahiga umufungwa miliyoni dore mu bubiko, ntugakatakate mu rugendo, Uzakatakata bakwite ingegera ubareke ndabyo bazi. Ni umukiza wanjye, ngushimiye urukundo ngunda, iteka unyitaho ukankunda. Ubuzima uzahiga umufungo miliyoni dore mu bubiko. Abasifa. Komera cyane kabyina batetse. Mukomere mukomere, ko uri wishimye cyane se uvuye? Ngeze amahirwe nagushakaga ndakubonye. Nshakiraga iki se yemwe mashamba kazi? Simburi ambo simburi Rwanda fomu. Ibyo wanshakiraga? Yego, mbo nabonye icyana. Wabonye icyana? Atari ikinyoni, gifite migiseri igize yonoho iraguye cyane, gifite imbibi cyaguye mbese. Megiseri si ifite bafure? Reba bya bindi byo bavugaga muri history, kwanda minizidati kwagura. Cyaraguye imbibi kiragura, cyaraguye cyaragwanye. Megiseri bafure hino, bafure hino. Yego, ndakuganisha aho nshaka mwa. Yaraguye afata Rucucu, afata Rweyeye, byose byose abihuriza hano, biragenda biragurana, bigira ng'ibintu bimeze Cha, ariko njyewe ibindi by'ibyana nabivuyemo uburozi ndasenga. Twatanye mu mitwe. Ngo? Turagigira turagigira. Ayigamana n'inzobe. Igitukutuku. I. Hose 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 ni igitukutuku. Rurema bintu utagushaka. Eh? Banza ari umwana rero. Ahubwo si shamba nzayidire. Reka njye rero, reka nkubwire. Nzayidire. Si wagiterese mbemwe. Imitoma yanjiranye nabaye. Yagushiranye wamubwiye, yanjiranye kwe. Iragushirana. Numva ibaye figisi. Mbese nimba ikubwira urabifata mu mutwe cyangwa wandikire mu gakaramu nkwereza agakayi n'agapapuro. Nyandikire masha, nyandikire. Andikire ngubwire ukuntu bimeze. Andikire imitoma yo nzi mu mutwe bwawe. Yose yindogotere yindogotere, uyimvatire, uyigire ikibumbe. Kanyikubwire da. Ko ari ikirori he. Wewe wita ukijyana mu rugo. Ndagicinya Hasi. amahudu, ndagira ngo ngicinye amahudu. Miliyoni dora mu ariko nayo ni miliyoni, yayo ni miliyari dora mu bubiko. Ndaza gukatakata. Umutoma gwa mbere rero ngiye kukubwira. Yego. Ugende umubwire. Utomagura, mutomora, bukamutomora, bukamushagaza, akiruka, umva. Ngirira ibyo, nibyo ndi gushaka. Umubwire eti wa mata. Iti wa mata. Aha turashize noneho. Kwandikire. Kangirire. Reka mbikwandikire kugira utabyibagirwa. Kangirire iti wa mata. Vugare vugare. Vugare kuratana mu mitwe iti wa mada. Nabirepeta. Mada. Mada, yego, sawa. Eti wa mada. Mbona akambere shiraho The first iyindi. one, the first two. Ni Umutoma gwa kabiri, ugende umubwire kiss my ass. Kiss my ass. Kanyandikire, kanyandikire, kanyandikire. Kanyandikire. Kiss my Kanyandikire, kanyandikire. ass. Kiss my ass. Kiss my ass, kiss my ass, kiss my ass. Ah, niko ndamubwira. Ako kuntu ndi kumva kari kubyinjiramo neza. Mbo. Mbo mbo. Ariko muri filime, Mbo. muri filime hari akandi ko numvishije. Bari kuvuga ngo umusore ari kubwira umukobwa ngo I will, ariko ndabanze kubyandika. I will cutting your head. I will cutting your head. Sagatoma. Ubwo ni umutoma sha, ubwo ngona kuramukura iwabo ngo umuzane iwanyu. Ndakebutse, kanageho kandike, ntabwo nzi kwandika. Nize kuko nize ibyiciro byinshi bigize ibyiciro bigera muri 150. I will. Nize. I will cutting. Nize. Cutting. Nize ukuntu bajyaga mu kinyabupfura. Cutting, I will Head. cutting your head. Yowa. Nize ukuntu bajyaga mu kinyabupfura, Your ukuntu head. banyaraga mu kinyabupfura. Head. Ubwo rero agomba amashuri kugaragaza gafite induza yihariye, afite mwene nyina wayo. Mbo hari ubwo ndi gutekereza se, cyangwa izo zirahagije nazo? Ambo. Nazana zimuteramo akazumba. Ambo. Iyo mitoma nayo hari Ariko n'iyi nayo, iyi bumwe uzajya umubwira afate amasaha 3 cyangwa 4 ari kugutekereza. Ubwo rero numarana nawe amasaha 12 y'umunsi, ukamubwira ngo ube mu gitondo ukamumaraho amasaha 4 ari kugutekerezaho, ukamubwira ugundi amasaha 4 akaba 8, ukamubwira ugundi, umunsi uzaba gwije. Ino mitoma 3 irabaye. Ibyo birahagije. Iyi irabaye. Iki wa mada, kiss my ass. Ye bware. I will cutting your head. Aho ndamumaze, ndamumaze, ndamumaze. Reka mbigukorere. Uyu we ndi kumva nzamukura imyenda ndamwambitse. Ni gute umutsura? Iyi myenda ntabwo nayimuguriye, ariko nzayimukura. Uzayimukura. Oya. Nzayimukure pe. Mbo ngirire vuba, ndi kunyaruka rero. Ndashaka ukuntu tuzakora nawe n'ubukwe kugira ngo nanajya kumureba. Mbo sawa rero, mwera wanjye, urakoze. Najya kumureba. Ubwira umunsi umuterete neza. Ubwo bizasubira nzakubwira. Turi kumwe, ubwira umunsi mwiza. Sawa. Sawa. Yego. Mbo ndamubwira kiss my ass, ubundi mubwire iti wa mother, ubundi mubwire I will cutting your head. Nta tubabene ndatumubwira, ariko uwo mushyiriramo na numvishije bari kuvuga ngo upakire nako ndakamubwira izina. Rero chérie, ibintu byose ngewe buriya bibaga biri organisé, kuvuga ngo organisé, byose bibaga bihekanye, bishoreranye. Mbo ukubona ko. Nakuzanye nagusohokanye. Hano hari ibishyimbo, urubingo, ikawa, byose byose mbese birahari. Ndakumva ndahageze nditanga kugira ngo ngusohokane, sibyo sira? Si uri kubibona? Byose rwose nge nta kuntu uko nagize, ahubwo ngufitiye agasurprise. Nahuye na mwira wanjye, ariko mwira wanjye hari akantu ko yamfashije, ariko buriya ndakubwira wowe uri ku ruhande na muno mfite imitoma mishyashya nshyashya gusa. Ubwire bwa mbere mbo chérie, I will cutting your head. Ariko wasaze. I will cutting your head. Ariko uri umusazi. Ntabwo nasaze muri kati. Wasaze wewe. Ahubwo buri biracyaza, ibyo ni bikeya, ibyo biracyari bikeya cyane, kuko ibyo mfite birashiriranye, biroganiye. Mbo eat your mother. Uri umusazi ariko. Wese kandi eat your mother, ko ni ukuvuga ngo nakwimariyemo. Wasaze wewe. Kuko twatanye mu mitwe, buretse biracyaza n'ibindi bigize ku ruhande biracyaza. Kiss my ass. Uzi ko uri umusazi? Nje ndaza kujya kubwira nyoka kujyane mu bitaro by'Indera aho bajyanaga abasazi. Oya si kandi, oya si kandi ye. Ndabibwira nyoka kujyana Indera kuko Oya, oya da, oya ni kugira ngo njye nagutomoye none ngo uzanjyana mu muze, none sindagura, ndago dukundanaga. Bazakujyana kwa muganga. Nanjye rero buriya nibyo ari byo, niba ari gutyo nanjye nabi uzi muri uwo muntu nta kuntu ndagize nayo imitima yose nayikuye kure, nagiye mvukura njya munsi y'inyanja nguramo imitoma ndayizana, none nyikubaditse, none ngo ndagwaye, none se buriya kugira ngo njye nzakore iki? Ahubwo reka ngubwire. Tureba gukunda uko inyoni zigurukaga. Yego, yewe nzaba inyoni nini ngenda kugurutsa uri hejuru yanjye, kumva uryame hejuru yanjye, ndagize nguruke uryame hejuru yanjye, nanjye nguruke. Ubwo mu birere nge nzambe, muri make nzagutembereza ibirere ng'inyoni. Uri umusazi ariko. Ahubwo buretse tufite induza ingwano ejo ingwano nzazizana, nzazana ingwano kugira ngo njye mbite ngutwara. Ndakibazo, uzazizane, uwo uzasanga ari uzazimu. Buriya ahubwo icyo cy'ingwano cyo niba ari gutyo, reka mpaguruke, niba unyemereye njya kuzishaka hakiri kare. Genda ujye kuzizana, iyo uzasanga ari uzazimu. Ubwo noneho sagwa rero, ubwo ingwano zo nzazizana ejo, undorere izo uwo nzasangayo nzazimuhereza. Ubwo wowe uzaza kundi baduhita dutara mu mitwe ngo ujyane, sibyo? Yego. Sawa. Mwana ndaramucyura tu ese barazangara ayi Mariya izi ngwano neza ndahaworenze izi mburekege. Zino ngwano ndaworenze izi murekege, izi ndahobozaga ziragize da sa izo ngwano ndayihekuye babyeyi bambyaye. Eyiwe, ayi Mariya we, ubu ni hejuru y'umukobwa ntacyo nibatware. Muri aho? Yego. Mukomere cyane. Ni wowe ufite umukobwa bitaga Karinera? Ni njyewe. Ubwo rero umukobwa wawe twarahuye dutana mu mitwe. Imitwe se imeze ute? Bo buriya ni ukuvuga ngo ni ukugira, ni ukuvuga ngo ni ukugira, buriya twarakundana. Ubwo rero tumaze gukundana, ndavuga ndi ingwano ni ukuzizana. Ubwo rero ingwano ndareba, ndavuga ndi mu rugo mbiteye agakoko n'agasungura. Nari nazizanye. Oh, ndureba. Nari nazizanye. Oh, jya mu nzu. Ah, nari nazizanye ingwano rwose, iki cyo nticyari igishehe. Yewe. Ariko Uko bimeze. ubwo uranyemerera ko turajyana neza? Oh, ni karibu, ni karibu, ni Ubwo icyana ndagitsindiye. karibu. Ubwo icyana ndagitsindiye, ubwo nzaza kumujyana ryari? Cyangwa uramumba duhite tugendana? Reka, reka. Ntabwo napfa kumuha gutyo. Nose zino ni ingwano nzima zuzanye? Izi ni ingwano wahereza umukobwa? Oya se kandi. Eh? Wahereza nyina w'umukobwa cya eh? Nasa akishima. Izi nizo ngwano? Oya, izo ngwano ndahawe zirenze ara ibintu buno byarakomeye. Uzi ko iyo nguko ariyo nari mfite kuzana n'ako gasungura. Reka, reka. Ayi Izi Mana. ndari ingwano nzima, wegenda ujye kuzana ingwano nzima. Oya, oya da. Niko bimeze. Oya, oya mwa, ni ukuri ndihekuye da. Reka, reka. Ngirira da, ariko reka nguhereze n'igikoroto basi, n'igikoroto. Eh, n'igikoroto. Eh, Ureba. ariko ukunda umumbe. Niko bimeze, ndureba. Ari Oh, ndihekuye. Eh, oya. ndureba umukwe. Oya, mumbe, mumbe mutware rwose, mumbe be, mumbe, ni ukuri kw'Imana ra. Eh. Reka, reka. Ugeze. Yewe, mvira. Genda. Oya, Dore da. urukweto. Eh! Dore urwo busogisi. Ayi Mariya we. Dore abakwe, dore abakwe we. Reba ibyo bipataro. Oya, da. Dore uburineti noneho. Ayi, Yesu. zamana. Oya. Genda, Oya, genda, oya. genda. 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 Umukobwa wawe twatanye mu mitwe impereza icyana mwa. Ariko iyo mitwe imeze ute? Ingwano. Dore ubwo bukweto, dore ubwo busogisi, dore ukuntu yambaye. Wagira ndi Ayi Mariya we. Oya kandi, oya Reka, da. reka. Genda, genda, mvira n'umuvuga, genda. Genda cyangwa se Kandi twarakundanye. Reka da. imbere. Genda, kira vuba. Ayi, we. Cyangwa reka. Genda n'ubukweto bubi. Ni urukundebera abo bakwe bazima. Kabona kutazi abakwe bafite imodoka, bafite iki? Nibarangiza bazane eh? Ubukweto burahengamye, ubupataro buracitse, uburineti ndi wareba. Reka, reka, ndaba ko bazima barimo. Yewe, ni umuntu natanze inkwano zanjye, none inkwano zanjye basanze ubu sindakindi ndakora usibye kwiyahura. Nta notanga urusungura rwanjye nange, none urusungura rwanjye, urukwavu rwanjye nange n'inkoko yanjye, none nayo byose byose bamyima. None manze ngumba n'umugani ndiyahura. Ntabwo ariko kubereka abantu, kubereka banyangaga, bambuzi banzizaga iki koko nawe. Mana, mana, mana we. Abantu banyangaga nta n'icyo nabaye. Basi abazivamo kurukurira. Mama yakabyina batetse ndagukomera. Ndawapi. Yagiye gute se? Reka ngubwire ibintu byambaye. Natanze ingwano, maze kuzitanga barazanga, bazifashe zose. Ingo. Bafashe ingwano zanjye, none banyimye umugani, barangije banaranduka. Baragutuka? Nonse wazijyanyeyo arinduriye? Nazijyanyeyo, nazijyanye, none bandutse. Nasanze umugore nari nzi ngo ngeze mu rutakira agahungu, none bamfatiranyije ingwano zanjye barazijyana, barazinyaka jawe, ariko Mana. Nonse bazikukuye mu mufuka? Reka da, reka da. Wari wajyanye ingwano zimeze gute? Najyanye imfizi y'izungura yanareze imyaka 10, njyana n'inkoko yanjye sha. Ari yarakuvunye. Baha n'umusambari gwanjye n'ijana n'igikoroto cyanjye nakibaye, barakinyana ingwano zanjye ngumana, none ndakindi nakora usibye kwiyahura. Ndiyahura. Kwiyahura? Ndiyahura, niwumva ngo nabuze. Hejuru y'ingwano zanjye. Uriyahurira he se? Ndago ubwo nyine uzabimenya mu matangazo yo kubika. Yiyahura? Uzabimenya mu Aka nakumira matangazo yo koko rwose. kubika. Njyewe mbaye mbikumenyesheje, ni wowe nshuti yanjye. Kuko za mitoma zo wambwiye narazimuteye. Umukobwa we yenda kunyica, arambwira ngo ndi umusazi, nazo simbizi impamvu. Ubwo rero Imitoma siko zarari imitoma myiza nziza. Reka nkubwire, Ndakundu ndagize ariko icyo imitoma cyo tukigarukeho. Yarandutse namubwiye, arambwira ngo ndi umusazi. Uri umusazi? Ariko ibivuze ngo Nganda wayimubwiraga neza. Kwiyahura ndaniyahura, ahubwo amaherezo ndagiye. Urundi rukunzeze. Ndagiye, ahubwo niwumva ngo Akambwira iwanyu noneho niwumva ngo kubika bashake. Bari bari gutegura niwumva ngo agasanduku. kwiyahura. Uriyahura abagezeyo Yego. baragwiriye. Ubu uri gukomeza inzira yawe, igenda, nanjye ndigende. Nawe Kuko uzazukana niwumva ngo n'abandi. ubwo Nawe nyine ubwo uzazukana n'abandi, none se kandi nta kintu gufasha. None zijaho uruzungura rwanjye n'agakuku kanjye n'igiceri cyanjye Biragiye. ngo banyime n'umukobwa. Biragiye sha. Ndagiye, biragiye. Biragiye, biragiye. Ubwo nyine tuzahurirayo kwa Bob. Tuzahurira mu ijuru muri purigatori.